Amateka 3 ya Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi yemejwe n'inama ya Minisitiri yateranye tariki 27 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka iyowe na Perezida Paul Kagame, harimo irigena uburyo bwo gusaba uruhushya rwo kwagura serivisi zo mu mahanga zitaboneka mu Rwanda. Irigena uburyo n'ibisabwa kugira ngo abasora bemererwe uburenganzira bukomoka ku kwigaragaza ku bushake, ndetse n'irigena ishimwe ku musoro kunyongera agaciro. Bisobanurwa ko ayo mateka agamije koroshya uburyo bw'imisorere by'umwihariko ku usora wacikanywe cyangwa uwagize impamvu runaka zituma akererwa gusora, zaba zimuturutseho cyangwa izatewe n'impamvu zitarize. Bwana Bizimana Rugena Intwari Pascal ni komiseri mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro, yari mu kiganiro n'itangazamakuru gisobanura birushijeho ayo mateka. Umunyarwanda wese cyangwa se usora wese ukorera mu Rwanda, niba hari umusoro yumva ataduhaye ariko akaba atarajya kuri gahunda yo gukorerwa igenzurwa, tuvuge kuva mu mwaka ushize gusubira inyuma, niba hari umusoro yumva atagaragaje wa VAT, umusoro wa imishahara y'abakozi wenda yahembye, umusoro ku nyungu, afite uburenganzira kuko yayadekara, niba atari kuri lisiti y'abantu bazakorerwa audit muri uyu mwaka, usubira inyuma hose imyaka yose inyuma ashatse yaza kubatubwira akabwishura, ariko nta kibihano. Ubu ni uwa mbere. Uwa kabiri, hari abantu wenda bamaze gukorerwa audit imyaka ibiri ishize twararangije, ariko mu gihe gukora audit akaba azi ko buriya abasora bafite tekiniki nyinshi cyane yitwa tax planning zo kuba twanamukorera audit ntiturabukwe, ariko bashobora kuvuga ati inyangamugayo ati njyewe ndabizi ntawe mwabonye, ariko kubera ko ntatinyaga ko muzampana ntawe nzabahereza. Iri teka rero ndavuga ati wowe niba hari umusoro wumva tutabonye icyo twakoraga audit wuzane wishyure, ntabwo tugukerekana nta n'inzu gukerekana tugurishura kuza principal. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Uzeli Ndagijimana avuga ko hari uburyo bwari busanzwe bwo korohereza usora igihe yaba yacikanywe n'igihe ntarengwa, ariko ko aya mateka 3 yaturutse mu biro bye agahabwa umugisha n'inama y'abaminisitiri afite umwihariko mu buryo akomeza asobanura. Umusoresha ufite ikibazo cyo kwishyura akabikigaragaza arafashwa? Aha ngaha ariko turavuga umuntu utaramenyekanye, uwo ngo ufite ikibazo cyo kwishyura wagize ibibazo by'amafaranga akigaragaza, hari uburyo yoroherezwa birasanzwe, ariko yagaragaye agaragaza ikibazo afite. Hano ni utarabonetse na rimwe utazwi, ariko akavuga ati wenda hari igihe bazamfata, reka nibwirize nze kare mbigaragaze. Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ivuga ko ayo mateka 3 azafasha mu kurushaho kunoza imisoreshereze kuri ubu itakwa kuba ihagaze neza, ariko ikaba itabura inenge. Minisitiri Dr. Uzeli Ndagijimana ni ukomeza. Hari intambwe imaze guterwa, ariko haracyarimo nibitaranoga. Aya mateka rero azadufasha kugira ngo imisoro yakirwe neza, kandi twese tuzi akamaro k'imisoro. Ikigo cy'imisoro n'amahoro kivuga ko cyarengeje intego y'amafaranga cyagombaga kwinjiza mu mwaka w'ingengo y'imari wa 2022-2023, kuko cyageze ku rugero rw'1.6%. Rwanda Revenue Authority ivuga ko muri uwo mwaka w'ingengo y'imari yinjije mu isanduku ya leta miliyaridi 2,332,000,000, mu gihe yari ifite intego yo gukusanya miliyari 2,250,000,000 zisaga z'amafaranga y'u Rwanda. Tito Dusabirema, Flash TV.